Ahagana mu saa sita ya manywa nibwo amenyekanye inkuru y'umugabo witwa Siborurema Jean-Marie Vianney w'imyaka 38 utuye mu kagari ka Musezero mu murenge wa Gisozi washatse kuyambura ubuzima kitwikira mu nzu n'umwana we. Abaturanyi b'uyu mugabo bavuga ko bagiye kumva bakumva inzira turitse bakajya kureba bakamutabara inzu bakayisenya kugira ngo babashe kubakuramo bakabakuramo bakiri bazima. Njye numvise ibintu biturika n'indi mu rugo hari inyuma banurejura amabati mbona abantu bari gusenyiza. Banyi senza nirukanka mbona bamukuyemo abinyini ibinyamanya ibiruhuru rwose rwashizeho none umwana bamwita bamukuramo bamujyana kwa muganga baramwirukansa bafata ni bamushyiraho n'umutaka baramutwikira mu byaro nta numwe wapfuye oya nta numwe wapfuye bangiritse cyane se bangiritse cyane umwana ntabwo yangiritse cyane ariko umugabo we yangiritse cyane abaturage basakuje batumutabare turaza tuyareba usanga nyine umuntu ari mu nzu ariko arashya ducurugi turamo umwana mushyira hanze n'umuturu na se nawe ajya hanze mwabavanyemo bameze gute abavanyemo bahiye bikaze nyine batajya kwa muganga aba baturanye ariko banenga iki gikorwa bakavuga yuko ari ubugwari cy'ubugwara ahubwo ni ubwa mbere nabo nimbwa itagira umurizo igikorwa cy'ubugwari ariko bashobora kuba bafite impamvu zabimutuye none se umuntu yitwika nta mpamvu mwebwe ko tumukuye mu nzu tugasanga nta n'igikombe cy'amazi kirimo ashobora kuba hari harimo n'ibibazo by'inzara akareba agasanga nta bundi bushobozi bundi afite yabanagamo n'umwana gusa nta n'igikombe kirimo nta n'ijerekani nta n'ibase ngo yari harimo amacupa y'inzoga gusa amacupa y'inzoga gusa mbese umuntu yaba afite ubundi bushobozi n'inzoga anywa nazo ziri hafi ya ntabwo Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi avuga ko ari byo koko Siborurema Jean-Marie Vianney yagerageje kwiyambura ubuzima gusa abaturage bamutabaye atari yashiramo umwuka yagiye mu nzu arafunga yitwikiramo ndetse yafashe n'umwana we asa nk'umwiziritseho bagira ku buriri amena esanse abaturanyi rero bacumbikibatabara baca mu nzu kugira ngo amene urugi ariko n'umwana yasanze amwiyaka ahita avuza induru abaturanyi bacuta umwana bamutabara bahise yahise atwarwa kwa muganga kuko yahiye bikomeye umufuka we ubwo twese batangiye igikorwa cy'ubutabazi ntabwo wenda niba bamwabashije kumenya impamvu yaba yabimutuye niba yarabanye nabi n'abaturanyi cyangwa se n'umuryango we amakuru mufiteho amakuru yenda twavuga hamwe n'abaturanyi ni uko yari ahamaze igihe cy'ibyumweru bibiri yirukiye aha ngaha yari ahamaze rero cyamara icyumweru kimwe yagiranye amasengerano n'umugore umugore afite umwanzuro wo kumugenda ajyana n'umwana mutoya yari afite ahasiga we umugabo n'uwo mwana ikigaragara rero ni uko impande aho ngaho mu nzu hariho n'umunsi amacupa menshi y'inzoga bigaragara ko yari yananywe yenda ari igikorwa yateguye abaturanyi rero mu by'ukuri bari bataramenya neza ubuzima bwayo kubera igihe gitoya yari ahamaze ikindi rero ni uko babonye asinjira nangu kantu k'agacupa kuri iyo sanse bo bari bagize ngo na ji afite ntibabyitayeho bigaragara ko yari yabiteguye ntabwo rero aka kanya turamenya icyatumye ashaka kwiyambura ubuzima buriya naza kumera neza kuko bamutwaye kwa muganga turaza kumenya amakuru yose nacyo hari kimwe cyo kumenya ni ibihe bitoroshye by'umwihariko kuri mwe nk'abayobozi ariko nanone bisanze turi mu bihe bitoroshye nk'abanyarwanda muri rusange ni ubuhe butumwa mwaha abaturage banyu abaturage bacu ubutumwa twabaha ni ugukomeza kwirinda icyorezo cya korona virusi baguma mu rugo ikindi gukaraba intoki kenshi ikindi twababwira cyane ni ukwirinda ibihuha kugira ngo nabyo bikabangiza mu mutwe ni ugukomeza ubukangurambaga bwo kugira ngo tubabwire bagume mu rugo kandi n'abafite ubushobozi mu midugudu mu masibo twatangiye kuvuga yuko hari uwahariye ikibazo cyo kutabona icyo kugenda kuri batazi ubuguzi rero
Uyu muyobozi kandi yakomeje asaba abaturage kumva inama zitangwa na Minisiteri y'Ubuzima mu rwego rwo gukomeza kwirinda ikwirakwiza ry'icyorezo cya COVID-19 anasaba abaturage kuguma mu ngo zabo. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali.